Cyokoza namuhamagaye ngeze mu mujyi, numva noneho ndarindagiye kabaye. Uhita umuhamagara uti: "Mama pati, ngwino ntabara." Nuko hari umuntu wakajya yarakunda ati cyamamare nzi kigize nyine baziranye kigize. Noneho nanjye ndavuga ati: "Mume nimero z'ico cyamamare." Njyewe nicaye numva umuntu ari kumpamagara, none se nkagira ngo none se nibyo wanshakiraga? None nakunagiraga. Banza uvuga neza. Kunagira ngo ugire nyine undangire nsabika ari icyamamare nkamwe. Sabe se muvindimwe, ni icyamamare nyine kinakaza cyane, ni nkatwe. None se muvindimwe? Nyine tuvuye. Kubeshya ahubwo ntabwo muvindimwe ahubwo wowe. Ese mwabikoze gute? Aramubwira ati ngo twaramanutse duhurira harya hepfo, ngo imodoka ngo ibigonze umuntu, igonze umuntu, ngo barakize nyine. Ngo baragize. Barakira, ariko se bakagira imana. Ndumva nakakubwira, ntabwo nakubwira, nzakubwira wagarutse kongera kumushaka wane wihaniye no kwiba iki gitwara, uragisura kijyana iwanyu niba uzajya Naho- ugihingisha. Kimfashe naho nzongera kwiba. Igufashe? Naho nzongera kwiba. Reka nkubwire, ninyigufasha neza urakuraho itike iri bugucyure, waretse wenda baka Ubu nanjye nabaye umutiro noneho kaba none se. Rero nawe utamusatsi uzaba wanye. Hasi wowe nta dread ufite? Dread uzi icyo ari cyo? Ikwerekana umutwe wawe turebe. Yerekana umutwe wawe turebe. Ne tuzakunyereza nawe. Muzagira. Tuzagira. Nanjye nzabicyamo. Tuzagushyiramo utwo turabo turi muri mama w'abapa. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Oh yes, nongeye kuguha ikaze aho dukurikiranye kuri Manzi na Innocente TV. Muri kumwe na Nyashya y'u Rwanda, urwanya rwakazamura ibyishimo by'Abanyarwanda gusa mu gitondo, saa 6 nimugoroba, sasa amatera agakeka cyangwa agasamba, ubundi wicare kuri Manzi na Innocente TV wirebera ibyiza bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze, sharinga ibiganiro byacu ndetse n'inkuru zacu kugira ngo zigere kure hashoboka. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito gishoboka. Gahunda yacu rero ni ugutwika, dushwanyaguza, twimanukira. Murabona abantu badasanzwe kuri screen zanyu cyangwa se kuri telefone zanyu. Ushobora kwibaza ngo ni bande? Bamwe murabazi, abandi ntago mubazi. Mbere na mbere reka mbanze mbahereze ikaze kuri Manzi na Innocente TV. Reka duhere ko uyu muntu uri hano hirya gutya w'amatentire mu mutwe. Ushaka guhera kuvuga ngo umuntu ntabwo nzi. Vuga ngo Ntabwo nshaka kukuvuga. Vuga ngo tumere kuri cya cyamamare mama w'abapapa. Wabyivugiye, wabyivugiye, nkunze ko wabyivugiye. Rero sasa ntekereza ko umuntu utabukuzi ntabwo yaba azi showbiz nyarwanda. Rwose yaba ni mu myaka kabiri tumenye umuntu uwo ari we. Keretse wenda abaye yakoze subscribe uwo munsi. Nubahe ko nawe atavuga. Ya, nawe tumuhaye ikaze. Musa, bimeze bite? Nanjye meze neza, ndaho ntacyo bitwaye. Ah, icyo kirimi cyawe ko numva kidasanzwe ra? Uru rurimi nyine naho natwe ntabwo ntaho twigeze turwihanira iwacu nyine iwacu, ahubwo numvishe namwe muvuga izindi ndimi ntabwo zigize. Utazi? Ese wumvise tutavuga nk'abandi? Nyine muvugaga kimwe nk'abandi, ariko hari aho mujaga mugera mukaja murasobamo akana, ariko ntaho nabashije kubisobanukirwa neza, bimwe ntaho ndi kubyumva. Ubundi Basohokamwo agake. Ubundi benshi icyo kivuye. Icyo cyamamare noneho. Ubundi wowe uvuye? Mvuye nyine nari nakomeretse mu gitondo, ariko muganga we yaje kugira nyine yavuye nyine ahantu yahavuye uturaso, yahavuye haragiye, ariko nuko. Ugiye kubona ubona ugiye mu mihango none? Oya, ntabwo sinzi. Kandi wumva ngo wavuye amaraso. Ntaho. Wavuye amaraso. N'imihango. Ntabwo ziva mu kabuza. Mbese bimeze bite, umusaza? Yenda aho ntaco bitwaye. Njye ni ubwa mbere mubonye muri na Kigali. Iyi nanje bayi bakundangiriye. Kuko ndagira se gusimvura. Gusa si iki? Ikibazo gihari, nta nubwo yivuze amazina ye ngo abwire abakunzi ba Manzi na Innocent. Ntabwo kwivuga. Nanje banyita Nsenga. Nsenga? Ariko nyine nkaba ndi umuvandimwe wa Nsabi. Uvukana na Nsabi wowe? Noneho rero nkaja ndagira nyine no kuvuga ngo naje nje kureba umuvandimwe wanje uri no mu mujyi. Nyine yaraje aje kuja aragira nyine akoraga ibintu nyine by'amafilimi n'amakomedi mu. Ubwo rero naje ndiho ndayoboza, namuhamagaye ngeze mu mujyi, numva noneho ndarindagiye kabaye. Uhita uhamagara uti: "Mama pati, ngwino ntabara." Nuko hari umuntu wakajya wanje yarakundangiye ati: "Camamare nzi kigize nyine baziranye kigize." Noneho nanje ndavuga ati: "Mume nimero z'ico cyamamare." Njyewe niciye, numva umuntu ari kumpamagara, none se nkagira ngo none se nibyo wanshakira? None nakunagiraga. Banza uvuga neza. Kunagira ngo ugire nyine undangire Nsabi kari icamamare nkamwe. Sabe se muvindimwe, ni icyamamare nyine kinakaza cyane, ni nkatwe. None se muvindimwe? Nyine tuvindimwe. Kubeshya ahubwo ntabwo umuvindimwe, ahubwo uri kugira ngo nawe ube icyamamare, kandi kuba icyamamare nka Sabe cyangwa mu mapape bizakugora. None ko naje nje gushaka umuvandimwe wanje na yanje. Reka nkubwire, niba ari umuvandimwe wawe, none se ahubwo umanyira uje ugurishije inka z'iwanyu, ukaba uje umushakisha itike, se wayikuye? Hasi bakagira imana umuntu. Itike wayikuye? Itike nagurishije za ndama. Sibyo navuga, nibyo navuga. Ntabwo wava iwanyu wajya ni Musanze, ni Murengezi? Ni Musanze nyine, hano bakunze kuja barahinga ibirayi. Mu Kinigi. Mu Kinigi. Handi mu Kinigi. Muturanye hafi n'ingagi. Yiba za zindi zigize baje baragira zimwe abazungu baje baraza gusura bakagira. Toni mwitoni, mutazajya gutereta ingagi z'abandi niba mutuye hafi ya. Aho se nta birayi yazanye? Ko hano i Kigali ibirayi bihenze byatanye. Ibirayi se? Wazanye iki muri mwe? Wari n'umutwe gusa ngo uri gushaka nsayi. Naba naje n'amaguru, n'umumotari wanzanye akaja arancamo ibihumbi nka uzi. Dore iyi telefone nayifashe nyimucomora mu mufuka, njaho nzanyirukanka ndi kuvuga ngo Sibyo navugaga. batavaho bamfate n'ubundi, kuko nawe ndi kuvuga ati izi ngizi nyine zo mu mujyi, izi ngizi. Gusa nibayihamagara. Nibayihamagara se? Yayibye Ntaho se? cyazimira. Wayibye? Ntaho cyazimye. Iki nyine ni icyo kwifashisha kugira ngo. Iyo ni mubazi. Mubaze. Ubwo si bya bintu by'abamotari bakoresha? Ntabwo ari telefone batwara. Ntaho mbona kimeze nk'iki. Yatwaye mubazi. Urabona bisa koko. Yatwaye mubazi. Iyi ngiyi, iyi ni mubazi, ibara bya bintu. Musanze ni Iyi kure. ngiyi ntabwo ari telefone. None se bakigurishiriza? Bashaka kugurisha ibintu bitari ibyabo. Ushobora kugurisha iby'abandi se mwana? None impamvu nimbura mukuru wanjye ndasubira mu rugo, kandi ntagice mumurama make. Uretse urashaka kugurisha n'ibyo kuzanye nturabibona, utajye ngeze ngura ibyibano. Ubwo ngaho. Icyamamare nkanjye nagura ibyibano? Ubwo ngaho rero mfasha ngire mbone mukuru wanjye, wenda nazakimuha. Telefone ntashobora kuba yayitwaye azi ko ari telefone kandi ari mubazi. Ariko musaza, twari tuzi ko ari mu mujyi kwanza wa madage nkamwe. Ntabwo iyi ngiyi ari telefone. Iki rero ni mubazi, ni cya kintu kigera ku modoka, kuri moto. Bajye Bishyuriraho, utaza kwibeshya ngo ufite fone mwana. Yaparitse nyine. Iyo telefone ni mwene izi ngizi. Yaparitse agiye gusoba. Ubwo zibazo Cyangwa se yaparitse agiye gusoba, nanjye mba ndagifashe, mba ndagishikiriza yirukanse ndabigita. Ariko noneho namanutse ahantu mu myumbati zigize, nuko mba ndagize. Ubwo ubu uragitsinze. Nuko iyi. Ubu uragitsinze. Mbona ndavuze ati: "Mbonye imari." None se ubwo iyo umuntu yiba ikintu atazi nta azacururiza koko, nta n'isoko, nta n'iki? Navugaga ngo kubera ko mu Ahubwo mujyi baje baravuga ngo ni uguteka imitwe. Ari gutekereza neza ko ibintu ari kuvuga byo kwiba wibye hano uri live kuri kamera, we RIB iragutambikanye. Mugira inama. We nta n'amakuru ufite. Nubwo waje kureba mukuru, hano hantu uri kuvugira uba hano uri kuvugira, izi ni kamera zirimo zigufata, bashaka no kukigufatana wakira hano uri imbere ya kamera, uragize urukimiriro ugitware. Mama wa pa wakimubikiza. Cyangwa se Iyo mubazi ko mbona yanditseho Samusange, hajeho mubazi za Samusange. Jewe nyimubikire se? Iyo mubazi yanditseho Ari njyewe. Samusange. Ubundi imubazi yanditseho ngo iki mbese? Inyuma Samusange. Zose amusanga. Nyine wereba aho ngaho ureba. Umugani kumenya wasanga ari na phone ra mubaza harya nazo zigira zanditseho Samusanga. Ngaho rero mbwira, ni phone, ni phone. Zose kumenya ari phone koko. Ndabona gifite na bya bintu bitoroshye byinshi bagira. Iyi ni kamera iri kukureba, ndafasha nanjye batagira ngo twafatanyije. Fata umuzigo wawe. None kuri kukinsubiza waje uragifata, ariko ubundi Ariko utangiye gifateho ubwoba. umubwire, gifateho umubwire. Ngaho ugifashe. Utangiye kugira ubwoba se? Wego. Shaka ko nawe nkorana n'ibisambo se? Korana n'ibisambo, none se nawe babandi bagira babi. Ntabwo ndi RIB, ndi umusitari, ariko wakoze ikosa ntabwo nareka kuguhamagara ngo bagutware, uretse ko nakuraburiza niba uri gushaka nsanga ugifasha aho ngaho, ntabwo nakuraburiza. None ngaho rero mbwira bigenze. Ufashe umuzigo wawe nyine. Nyine mbwira nsabe ndamuvana. Ubundi mu bwe mwifata ugatekereza ngo uraja gushaka umusitari gutyo uko wiboneye, wagize amahirwe urambona, ariko nubwo yamenya ko ari wowe uri kunshaka sinabikuzi. Ase ubundi twabwirwa n'iki nimba ari murumuna wa Nsabi? Uzi ikintu kigiye kubinyemeza? Umunsi ugiye kumbwira byibuze uduterime nka dutatu Nsabi akunda gukoresha muri comedy, tumbwire aho ndizera neza koko uri murumuna wa Nsabi. Noneho rero icambere kiragira kiti: Aha. Hindukira neza urebe muri kamera neza, tukubone. Ni ukuvuga ngo icambere kiragira kiti: hari akantu yigeze kuja arakina, noneho bamufashe ari kumwe na nunze wa muhungu bita Mitsutsu, hajya Mitsutsu, noneho babafashe arangira avuga ati yabuze uko abigenza, araje aravuga ati ngo baba we date we ndumva ashaje kuja ku musarani. Noneho arangira ahita avuga arenzaho akantu ati uwampa amahirwe go gusoba we, uwampa amahirwe go gusoba. Ubwo rero ako kantu naho mukazira. Ako kantu. Ako naho mukazi. Ako turakazi, cya mbere wagikoze. None ubwo rero none se aja gutera inda abantu nzu wa mukobwa wo mu nzu wo kwa Nunza, nyine kwa Nunza kwa wa musirikare, ari kumwe na Mitsutsu. Mitsutsu akaja aravuga, araja aramubwira ati ngo barakica. Cyagiye. Cyagiye kuguterera umukobwa wa fana. Noneho rero aho ngaho aba abamuteye story, atangira aja mu majeti: ese mwabikoze gute? Aramubwira ati ngo twaramanutse duhurira harya hepfo, ngo imodoka ngo ibigonze umuntu, ngo barakize nyine. Ngo baragize. Barakira, ariko se bakagira Imana. Ndumva nakakubwira, ntabwo nakubwira, nzakubwira wagarutse kongera kumushaka wane wihaniye no kwiba iki gifone uragisura kijyana iwanyu niba uzajya ugihingisha. Kimfashe naho nzongera kwiba. Igufashe. Naho nzongera kwiba. Reka nkubwire ninyigufasha ndetse urakuraho itike iri bugucyure, waretse wenda bakaza kuguha n'amakeya. Nyine hari umva se wiyumva, hari ukuntu nigeze kuja ndagira, noneho mfata nunze se umukadi naje ndi gukoresha mu kandi ka telefone, ngira ngo mbona birakunze. Uyishyizeho. Ariko noneho ndi kubona shira mpamagara, reka ngire ngo wamuje mfite winunze. Umuhe? Ceceka wumve. Hello? Washyize. Hello chéri. Ubuse. Wawe kabyara we, none wa muhungu yageze mu mujyi, noneho kabaye nagiye kureba wa mukuru wanje Nsabi. Erega nsenga nanjye ngiye kuzaba icyamamare nk'abandi bose baja baragenda baravuga ngo naba ari ukuhatwika. Ikibazo ni uko nagenda ahura n'abantu nyine b'abasitari bafite imisatsi zahiye. Zidashya. Zarahiye. Zidashya. Ikibazo nta vura irimo. Izi nizo zikwereka ko turi i Kigali nyine, nawe ntuhaguma. Zarahiye, ariko hari n'abandi bagiye barazinyereza ukuntu nyine, ariko nahuye n'icamamare kiri gushaka kumbwira aho nsaba aherereye. Erega noneho nahuye n'umuntu. Ndangize aparitse moto, nkureho rwa rutelefoni baje bagira nyine abakiri bo mu mujyi, baje bagenda bagira. Ubwo twasanga ari na Samsung. Bambwiye ngo naba ari Samsung, naba ari iki, naba ari gifite nunze amatoroshi menshi na bya bintu bamurikaga, ahubwo baje bararebamo bakafotora da. Uwo mushero nawe ko numva ameze nkaho ngo uyizane, ngo uyizane. Nawe ari kumbwira nyizane, nuko nyine ari kumbwira ngo nzagire nzamutira. Ntabwo washaka umuntu mudahuye. Aha. Ngo yari ngo bani ngo bikuzane. Ubu uretse gato nyine bagiye kumbwira aho nzabaherereye, nanjye ndaza kukubwira ibyavuyemo mu nyuma, ndakubwira da. Eee kata. Eee. Ntabwo wasiga ubusa. Ubundi uwo muntu mwahuje? Umva, itonde, itonde. Nabaretse, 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 nabaretse gusa. Umusheri wawe arakubwira ngo numvishe akubwira ngo man ngo wakizanye se. Ndakijyana, ndakijana se, ntakimuha ko nawe yagira kundi byizaga gusa. Ubu nanjye nabaye umukire noneho kaba none se. Rero nawe utamusatsi zawe wanye. Hasi wowe nta dread ufite? Dread uzi icyo ari cyo? Ikorekana umutwayo tuye. Yerekana umutwe wawe turebe. Ne tuzakunyereza nawe. Muzagira. Tuzagira. Tuzagushyiramo utwo turabo turi muri mama w'abapanga. Kuraba turi. Nanjye nzaba nkuriya mugabo urepfiriye. Bizi se ni vuba vuba. Urabona ko biri bugufi, aka ngaka dore kazikora, nubwo ufite umutwe umeze nk'ubugari bakaraze neza, ariko Noneho umutwe wacu umeze nk'umutsima, nanjye niyo mpamvu ngiye kuja ndahozamo ingofero. Wowe uzayikuramo, ni nzakurangira mwene wanyu, ariko wayikuyemo nta muntu uzi i Kigali yambaye ingofero. Nikuremo uramubwira. Oya, ntabwo mukubwira, nzabanza mubaze niba azemera ko umubona, kandi tubaye turebe ko iyi dosiye y'iyi Samsung watwaye uzayikira. None se uba ugifite fagitire? Fagitire z'ikibana ntigira fagitire. Ahubwo wa musore ni n'umusirimu, fagitire uzi icyo ari cyo? Baje barabivuga hariya mu nzu se, numva uretse ko nyine baje baravuga. Fagitire n'ifiriti bitandukaniye? Bivuga. Ahubwo hari ibintu bicanze. Fagitire n'ifiriti. Ibintu baje barafata bigize baje bafata biba biri mu gikombe by'umweru. Bajaga bafata bakaja barasiga ku firiti, noneho bifashe bakabisiga ku firiti, nja mbona abakiriya babijya, mbona naza. Nibyo twita fagitire se. Nibyo fagitire, ngo bavuga ngo ni ibya telefone. None se fagitire n'ifiriti ntabwo uzi ko bitandukanye? Ubundi fagitire n'ifiriti bisa nkaho bisa, kubera ko bashobora kuba babisiga ku ntuza, ku firiti. Noneho basiga ibyumweru uzahita utamenya. Kuri telefone se? Kuri fagitire. Fagitire nyine, ubwo fagitire bayifata bakaja barasiga ku biryo, bakajya bagira, hari n'ukuntu nja mbona babisiga ku biryo bakajya bagira, ese nibyo? Byibaze, byibaze. Musanze birahasi. Musanze bibaye. Ibyo fagitire Musanze iraho basiga ku biryo. Oya, nabibonye iyo mukuru wanje nzabi arimo arabiga, ari kubikira nyine, hari ahantu bari bagize. Wabibonye kuri televiziyo? Bari fagitire. Wabonye bari kumusigira kuri televiziyo cyangwa? Bari gufata nyine, hari ahantu yege mu kanunza kageze ko nkajya mbona bari. Cyane nibyo biguhubuye ukaza wiba wiba muri Kigali yose. Yose ko nabonye ari kurya neza sha, asigaye yarabaye umusirimu, nanje akaja arambwira ngo ninze nje ndamumwogereza inkweto n'amasafuriya, none akaba yanze kumfata nk'uko agira Imana mwe ndarigenza. Cyangwa nicyo bita mayonnaise. Mayonnaise uzi icyo ari cyo? Nagonje ngumva ngo Bayita ni meza. Avuga ako kantu niko barira baravuga manyo meza ahubwo. Manyo meza. Nta hari mayonnaise, ahubwo ni manyo meza. Mayonnaise uzi ahantu bayikoresha? Bayikoresha bahinga ibirayi. Bahinga ibirayi. Ijana na ya fumbire bita nunza. Ire. Ire. Kandi nabyo bisaga umweru. Bisa umweru. Bisa umweru bikagendana. Bakongera bakayirya ku bugari. Mayonnaise ngo ni nziza ku bugari. Ntabwo uri busubire musa. Nawe uri kurancabira, wumva zumva ukuntu ari Kiri kuza. kukubeshya kandi. Ukuntu ari kuja arambwira ngo bayihingisha inunze ibirayi, ngo bakagaruka bakajya barasiga ku bugari, mwukagira Imana mwe, ifumbire nawe wayisiga ku bugari ntaho wapfa. Kiri kukubeshya. Oya, nawe nubwo waje uri umuturage, ariko byanga bikunze ufite ubwenge. Nanje ndavugiraga nawe. Ufite ubwenge yo kubeshya bya bintu byita amanyone meza babisiga ku birayi, ku bugari. Urumva, ubundi ugahita utamira utamira ifumbire rero ukwayo. Cyane. Icyo kukubeshya mwana, hari igihe Manyo meza. uzahura n'umukobwa wanyu umutiki rwageze i Kigali. Ngo amugire ute mama w'abapa? Amutikire. Ah. Gutikiye ngo ni ukuvuga ngo Gutikira cyangwa umutikure byose biravanze. Gutikura no gutikira. Ushatse waje Byose bihuriza mu rukundo. Ushatse waje uransobanurira indimi zo mu mujyi naho ndi. Byose bihurira mu Ese wagushakira akazi hano i Kigali ntiwagakora ukareka gusubira i Musanze? Iyi ni agakora kako katari ako kagize kuko uje ndikoreye umufuka, imifuka z'ibirayi. Pfa kandi. Shaka umukarane se. Niko nta kandi ntabwo nabasha.